Yesu yubahwe ibihe byose, Imana ihabwe icyubahiro. Shalom ahantu uri, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom shalom, ndagushuhuje igihugu cyose uherereyemo, shalom. Karibu dusenge. Haleluya, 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 haleluya. Igitondo gihire, haleluya, amen. Abaefeso igice cya 2 umurongo wa 5 kugera ku wa 8. Katwumva icyo umwuka atubwira. Kubw'urukundo rwinshi yadukunze, umvuko umwuka wirabwira amatorero cyangwa ari kukubwira muri iki gitondo, ubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu, ubuntu nibwo bwadukijije. Nuko ituzurana nawe, itwicaranya nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka turi muri Kristo Yesu, kugira ngo mu bihe bizaza izerekane ubutunzi bw'ubuntu bwayo buhebuje byose, itugirira neza muri Kristo Yesu. Mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera, ntibyavuye kuri mwe, ahubwo ni impano y'Imana. Haleluya, amen, amen. Ni impano y'Imana ko bavuga. Mwakire neza ijambo ry'Imana, amen, haleluya. Kubw'urukundo rwinshi yadukunze, Imana yaradukunze. Itangazo: mukundwa, menya ko uri umukundwa w'Imana. Imana iragukunda, Yesu aragukunda. Humura, turi mu rukundo rwa Yesu, yatwise abakundwa be. Ubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu, ubuntu nibwo bwadukijije. Dufite ubuntu muri Kristo Yesu. Ubuntu bw'Imana bwatugezeho biciye muri Kristo Yesu wadupfiriye akabiduhesha, kugira ngo kuri 7, kugira ngo mu bihe bizaza izerekane ubutunzi bw'ubuntu bwayo. Haleluya, izerekane ubutunzi bw'ubuntu bwayo. Imana yuzuye ubuntu. Imana idufitiye ubuntu bwinshi. Mu buntu nta kintu kidashoboka. Mu buntu biremera, mu buntu birakunda. Ujye ukunda gusengesha ubuntu bw'Imana. Ubuntu bizerekane ubuntu bw'ubutunzi bwayo buhebuje byose, itugirira neza muri Kristo. Jya kugira Yesu atugirire neza. Kubw'ubuntu atugirire neza, yongera atugirire neza. Atugiriye neza, turabyuka, turahumeka, turiho. Ariko turacyakeneye neza y'Imana. Turi hano ku isi, twakeneyemo ineza y'Imana. Mu rugendo rw'agakiza, ineza y'Imana igumye ibane natwe. Yaduhaye Yesu Kristo ni ineza y'Imana, nibyo isohozwe rero tuyibone mu bifatika. Yatubabariye ibyaha, iyo ni ineza y'Imana. Ariko kandi iyo neza turusheho kuyibona, irusheho gusaga. Hamvuge ngo ineza y'Imana irusheho gusaga cyane kuri twe mu gihe nk'iki. Haleluya, haleluya. Umwami asingizwe. 8, mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera. N'ubuntu, ubuntu. Twakijijwe n'ubuntu
kubwo kwizera ntibyavuye kuri twe ahubwo n'impano y'Imana. N'Imana niyo yaturebye itugirira ubuntu, twari indushyi zo kubabarirwa, twari abanyabyaha turi kure y'amasezerano, twari babi, ariko atugirira ubuntu nta kiguzi, ni ubuntu. Mana y'ubuntu ndagushima, mubyeyi mwiza wuje ubuntu. Ubuntu tugirira ni bwinshi cyane. Reka dushimire Yesu uduhaye umunsi, dushimire Imana ikitubeshejeho tukaba tugihumeka. Ugihumeka fungura umunwa ushimire Imana, zinduka usenge, fungura umunwa usenge, kuko wabayeho. Abatabayeho bo ntibikunda, ariko niba twe tukiriho reka dusenge. Haleluya. Papa ndagushimiye munyabuntu, uri umunyabuntu wuzuye ubuntu. Mu rukundo rwawe dusangamo ubuntu, mu kubaho kwacu ni ubuntu, mu kugenda kwacu ni ubuntu, gukanguka k'uyu munsi ni ubuntu tugiriye, n'imbabazi zawe tugiriye. Ubuntu bwawe bwaduhesheje Yesu, ubuntu bwawe budukuraho icyaha, ubuntu bwawe buduhaye kubona umucyo ndetse n'undi munsi. Nubishimirwe Mana, habwa icyubahiro Mwami, niwubahwe Mwami, niwamamare Mwami. Haleluya, haleluya. Ubuntu budukiza, ubuntu butubohora, ubuntu butubatura, mu izina rya Yesu Kristo. Shimwa Mwami, shimwa Mwami, shimwa Mwami, shimwa Mwami, shimwa wowe nyiri ubuntu bwinshi. Turabigushimiye ubuntu tugiriye, tukaba twongeye guhumeka, turabigushimiye. Twongeye kubaho, turabigushimiye. Ubishimirwe Mwami. Amaraso yawe Yesu atwoze kubw'ubuntu, imbabazi zawe zitubeho, zibe mu mibiri yacu, zibe mu mwuka wacu, ku mazina yacu, twuhagirwe, tubonezwe mu izina rya Yesu Kristo. Ibitava ku mwuka w'Imana byose, ibirego, ibyaturegaga, ibyari bituriho, ibyo byose Yesu tubibabarirwe. Ibinyoma, byari ibinyoma, ibyo byose bihanagurwe kuri twe, mu izina rya Yesu biveho. Haleluya. Urakoze Yesu, ndagushimiye Mwami mwiza w'ubuntu, Mana y'ubuntu, Mana nziza, urukundo rwawe rwinshi udukunda, turarugushimiye. Biciye mu buntu uhimbazwe Mwami. Warakoze kudukunda Papa, warakoze kudukunda, urabitugaragariza, uduha Yesu. Haleluya. Ubuntu buradukiza, budukiza icyaha, budukiza ingorane, budukiza akaga n'amakuba. Ubuntu bwawe nibudukize uyu munsi, nibudukiriza imiryango Mwami. Ubuntu bwawe nibudukize kuri uyu munsi wo gusenga. Ubuntu bwawe nibudukize Papa, nibudukiriza abacu. Ubuntu bwawe nibudukize, nibukize ubuzima bwacu natwe Mwami. Haleluya. Tugende turi ibisubizo ku bibazo. Ubuntu bwawe Yesu niburengera imiryango. Ubuntu bwawe Yesu bwadukijije, nibukiza abatarakizwa. Ubuntu bwawe Yesu butugarukeho. Ubuntu bwawe nibudukorere, ubuntu bwawe tubwumve. Ubuntu bwawe Mwami nibukemura ibyari ibibazo biri mu miryango. Ubuntu bwawe bugende ku urubyaro rwacu, ubuntu bwawe bugende ku abo twubakanye, ubuntu bwawe bugende aho tuvuka, aho twashatse. Ubuntu bwawe nibutubature mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Ubuntu bwawe nibutugirire neza. Muri Yesu Kristo biracyashoboka. Ongera Mwami utugarukeho, abantu bongera ubagirire neza Mwami. Ongera utugarukeho Papa, wigeze kwerekana ubuntu, kora imirimo n'ibitangaza. Turacyabikeneye Mwami. Yesu nawe aho wageraga wasukaga ubuntu bwo gukira, ugasuka ubuntu butandukanye, ugasuka ubuntu abantu bakarya bagahaga, ugasuka ubuntu abantu bakagira amahoro, ugasuka ubuntu impumyi zikabona, ugasuka ubuntu natwe ibyo bitangaza bidukorere Yesu. Ibyari biri mu buzima bwacu, ubwo buntu wakoreshaga cyagira cyabukoresha. Dusukira ubwo buntu budukorere. Buri wese ahure n'igitangaza cye uyu munsi Mwami. Twitwikirije ubuntu nibudukorere, ubuntu nibudusohoreza amasezerano. Hari ayo twari dutegereje igihe. Ubuntu nibuduhuze n'ibyacu n'abacu. Ubuntu bwawe Mwami. Haleluya. Nibudukize, nibudukize Yesu, turushaho kukwizera. Ubuntu bwawe, iyi mpano y'ubuntu ikore, bigaragare, bimenyekane Uwiteka mu buzima bwacu, mu mibereho yacu Mwami.
buri wese ibibazo yarazindukanye, buri wese byari biri mu buzima bwe. Ubuntu bwawe nibudutabare mwami, nibudutabare, wongera ugire neza mwami. Yesu wagiye ugira neza bikamenyekana. Kwa Lazaro warahageze yapfuye arazuka. Ubwo ni ubuntu buzura, ubuntu bwawe buzura nibutuzure, ubuntu bwawe Kristo, haleluya, bukiza indwara nibudukize, ubuntu bwawe butuzanira amahoro abari bayabuze, ubuntu bwawe buduha ibyo twari dukeneye. Turagusabye duteze ibiganza, ubuntu bwawe budukiza ibyaha byari byarabaye nk'ingeso, ubuntu bwawe butume twuzura umwuka wera ku rundi rwego, ubuntu bwawe mwami buri wese mu mwuka ashaka kugera hagere, ubuntu bwawe butubashije gusoma ijambo, ubuntu bwawe butumurikire, nibutumurikire mwami, ubuntu bwawe budufata amaboko, fata amaboko yacu mwami, turakora ibyiza, turakora amaproje mazima hirwe, ubuntu bwawe nibutugendeho, nibutubonekere bundi bushya kurusha ubwa mbere, ubuntu bwawe nibutube imitima yacu iba amahoro, haleluya. Byatumaga imitima yacu ihangayika, byatumaga imitima yacu igera kure, ubuntu bwawe bubidukureho. Asante Yesu, urakoze Mana, ndagushimiye. Twakiriye ubuntu mu neza yawe, twakiriye ubuntu budukiza amaboko y'ababi, budukiza ibibi, budukiza indwara, buturokora, ubuntu bwawe budusubiza ubuzima, budukiza ibyari bihagurutse, ibyo tuzi n'ibyo tutazi. Ubuntu bwawe mwami buzerekana ubutunzi bw'ubuntu, ubuntu bwawe budutungishe, ubuntu bwawe butugirire neza. Asante Papa, mu mwuka no mu mubiri, ubuntu bwawe budukorere imirimo n'ibitangaza, twongere tubone neza yawe mwami. Urakoze Yesu, himbazwa mwami, singizwa Kristo, haleluya, haleluya, amen, amen. Shalom, ubuntu bw'Imana buguhesha ineza y'Imana ukeneye. Shalom.